Yesu akavuga ngo, and then Jesus said, nzabana nawe I will be with you, uri muzima alive, no mu rupfu even in your death. In your death, tuzabana. I'll be with you. Tuzabana We will be together. n'igihe uzaba wapfa, Even the time you will be dying, njye nzaba mpari. I'll be there. Abagabo n'abagore barakunda, You know, women and men, they love each other. abana bagakunda ababyeyi, Kids may love their parents. ariko tujya tubona iyo umuntu yapfuye But you see, when someone has died, birangirira hariya. it's over. Nta mugore ujyamo ngo nanjye reka mpfare nawe. There's no woman who will jump in the grave and say, let me die with my husband. Ararira gusa, She just cries. nta n'umugabo ujyayo, There's no man who will jump in the grave, let me die with my wife. nta n'umwana usimbuka ngo ajye. No kid even will jump inside. Niyo wasimbuka twagukura, Even if you jump in, we'll pull you out. kuko ntabwo wapfana nawe. Because you can die that way. Ariko wowe ubwawe But you, yourself, wavutse wenyine, you were born one. uzapfa You wenyine. will die one. Hari umwe gusa muzajya, And there is only one that you will go together with. wowe wizeye ko The yagupfiriye. one who you believe that he died for you. That's Jesus Christ. Niwe uvuga ngo He's the one who is saying, no mu rupfu even in your death, nzabana nawe. I'll be with you. Iyo niyo nshuti That's your real friend. iruta izindi zose. The real friend above all friends. Niyo nkwifuriza That's the friend I'm wishing you to have, kugira ngo ukomeze kugera mu so that you can continue to be in a relationship. winjire muri urwo rukundo Go in that love kandi urusangize n'abantu. and share that with others. Urukundo rukunda ababi The love that loves bad guys nta kiguzi, without price. nta kiguzi. Without price. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Yabanye natwe muri korona, The friend who was with us in Corona, ikakurinda. the one who protected us, N'abapfuye bari muri Kristo, even those who died in Christ Bibiliya Jesus. iravuga ngo bazongera babeho, The Bible says they shall rise kuko ufite Kristo muri we because they have Christ in themselves. ariho uyu munsi They are here today kandi azakomeza kuba. and they will continue to be. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu That's why those who are in Christ Jesus, turiho we are there kandi tuzabaho, and we will keep living. kuko Bibiliya iravuga ngo Because the Bible says, Uwiteka the road, aravuga ngo ndiho. he says, I am. Ntabwo ari muri past, It's not in the past, nta nubwo ari muri future, not even in the future. ni muri It present. is in the present. Aravuga ngo my name My name, he says, my name I am, is I am. ngo ndiho I am. kandi nzahora nitwa ndiho. And I will still be that one. Iyo ufite ndiho muri wowe, If you have that I am in uriho you, kandi uzakomeza kuba. you are and you will continue living. Yesu arabizi. May God bless you.